Ndabona umeze neza ubu ngubu. Sha, ntureba se ko maje no kubyibuha? Ariko urabona Wazanye amatama. Ntangiye no kuzana n'inda. Wazanye n'amatama. Ndi hafi kungana na boss neza neza cyane, mba nkeye, dore dore kitabona. Ni byiza. Ewana, ngiye mpora nshimira Imana. Buriya Imana yanzanye i Kigali nvuye muri bwa buzima uzi. Nanjye urabona ko Nsa neza uku nguku, siko nsigaye njya guhaha ikawutera inkuru, nkagenda nkahita mpura n'ubukobwa ubu baby nyine muri buriya mvugo yo munsi iyi minsi basigaye bavuga, ubu baby bwose bukandangarira. Ariko nanjye ntabwo nyitwara enveloppe, nsigaye mfata akabaga. Usigaye Nkagenda nanatsapye, nsigaye njya no ku muhanda nkagenda nambaye inkweto zifunze, ngenda nyine niga ko ukundi hari ingendo nabonye noneho basigaye bagenda nyine, ewa. Zimwe bavuga ngo ni iz'abaniga. Z'abaniga. Noneho nanjye nsigaye nshaka kugenda nkazo, ewana, nkabona ni byiza cyane. Ubu ujya gusuma ukambara ishakoshi, ukamera nk'umusirimu. Ese sindi umusirimu? Nabahawe umusirimu, ngiye Ariko kongo rwose. Ni byiza, ndumva ari sawa. Ariko je nanjye urabona mvuye ruguru ejo bundi. Ni inaha i Kigali nabonye akazi kuyo bampa mu cyaro. Bongeyeho 10,000, urumva amafaranga ni menshi. Nawe uraryoshye, uramfite. Nk'iyi minsi imeze neza, ndashimishije. Uramfite noneho ngo Cyane, mbyemere. cyane rwose. Amafaranga noneho buri nayo. Amahera ndayafise. Amahera ndayafise. Ese uzangurira akantu ryari se? Okay, niba ufise umwanya twagenda ahantu nkakugurira agacupa kamwe Aya ka biyeri. Mba mfite umwanya muri weekend sha, mfite imirimo So unywa myinshi biyeri? cyane. Bite byanyu? Sawa boss. Bite sha? Muraho boss. Turi aho nyine. Ntabwo tureba. Karame, karame. Iki kirara ni icyahe? Uyu muhungu boss, uyu muhungu Izo ntoki zanyu ziriho iki? Mwe muri gutumagura Ya, ibitabi? ntacyo nyine, nta kibazo. Twebwe ntabwo tunywa ibiyayuramutwe bose. Uyu mugenzi wanjye. Nk'uyu wowe wundi akomoka he? Bose. Ntabwo munywa ibiki? Ntabwo tunywa ibiyayuramutwe. Boss, uyu ni Ahubwo ubwonko bwanyu bwarayayutse. Nyine BJ, uyu yitwa BJ, ni Umurundi nyine, ni inshuti yanjye yaturutse mu Burundi nyine, yari yaje kunsura. Ariko ni umwana mwiza kubi boss, uko umureba nta bintu by'ibitabi, nta n'ibintu. Ngiye kuguha amafaranga yawe tugenda. Reka ibigambo byinshi. Ako boss, nta, uyu ni inshuti yanjye nta Ngomba kuguha amafaranga yawe ukagenda. Boss. Aho usigaye ugenda ubwira abantu bose, ubwira mushiki wanjye ngo ugiye kugenda, ubwira Betty ngo ugiye kugenda. Rumwe n'abaturanyi ahari warabasezeye. N'ubundi nta wagumya kukwizirikira aho ufite gahunda yo kugenda. Ugire ugende uvire muri uru rugo. Uze kuza tubarane rwose, ngiye nguhe amafaranga yawe mvire hano. Aho usigaye usezera abantu bose, warangiza ukaza ukanzana n'ingegera mu rugo rwanjye. Ariko boss, uyu muhungu ntabwo ari ingegera. Mwese Ni umwana. simbona muri ibi bintu ntazi. Ariko ni umwana mwiza. Ni ukuri pe. Twebwe ntago turi abasuma, twebwe twahuye nk'abantu b'inshuti nyine, twahuriye hano i Kigali. Ninde uguha ijambo mu rugo rwanjye? Ujye uvuga ari uko nkubwiye, kandi sinzongeye kukubona aha ngaha, uri kubyumva? Egome boss. Egome boss. Ikintu amafaranga yawe nangahe? Nangahe? Nangahe se? Mbwira, ni wewe mbaza. Nangahe kugira ngo nyaguhite utaha? Nangahe? Ndashaka kuguhemba. Nangahe? Yavuga imbere y'ingegera mu kigenzi wawe. Ariko boss, so ushaka kunyirukana ko? Ndashaka kukwirukana. Ngiye kuguha icyumweru kimwe cyo kugerageza, icyumweru kimwe cyonyine cyo kugerageza. Wongera kwitwara nabi unzanira ingegera nk'izi, tukava, tukava. Genda we, nawe mvira aha ngaha, mujyane nkerekeza ingegera mwene wacu. Kuko twabaye nabi uriya. Umva, njyewe genda se nyine.